igitabo intambara ikomeye igice cya 9 abagorozi b'itorero rya mbere Zwingli umugorozi w'umusuwisi uko Imana yagiye itoranya abantu bayo mu murimo w'ubugorozi usanga bisa rwose nuko yagiye ibikora mu gihe cyo guhanga itorero umukiza w'abantu ntiyiyegereje abakomeye b'iyisi bafite ubushobozi kandi babakire bamenyereye gusingizwa n'abantu no guhabwa ibyubahiro by'abayobozi bari abantu bibona kandi buzuwemo no kwiyiringira ubwabo mu buremere bw'icyubahiro birataga ku buryo byari bibakomereye kwicisha bugufi ku rugero rwa rubanda ngo bafatanye n'umunyanazareti woroheje uguhamagarwa kwahawe abantu bigariraya batashoboye kwiga amashuri arababwira ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu abigishwa be bari abantu boroheje biteguye kwigishwa ntabwo bari barandujwe cyane n'inyigisho z'ibinyoma zo muri icyo gihe Nuko rero Kristo yashoboraga kubigisha mu buryo bworoshye abategurira gukora umurimo we. Uko byagiye bigenda mu gihe cy'ubugorozi bukomeye, abagorozi bose babaye abantu bakomoka mu miryango yoroheje, babaye abantu mu gihe cyabo badafite umwanya ukomeye muri rubanda wabatera kwibona, bari abantu batagiraga inshingano zo gukoresha abandi cyangwa uburiganya nk'iby'abapadiri baregwaga. Mu migambi y'Imana ishaka gukoresha abantu boroheje kugira ngo ibageze ku bintu bikomeye. Muri ubwo buryo icyubahiro ntigihabwa abo bantu ahubwo kiba ari icy'Imana ibakoresha ikabagabira umutima w'ubushake no gukora nk'uko ibishaka nyuma y'ibyumweru runaka rutera amaze kuvukira mu kigonyi cy'abacukuzi b'ubutare Isaxe nibwo Ulrich Zwingli yavukiye ahantu horoheje hitwa Wildausi mu misozi miremire ya Appenzell Zwingli yagize uburere bwamuteguriraga umurimo w'ahazaza Yashimishwaga no kwitegereza ibyaremwe bifite ubwiza butangaje byari bimuzengurutse bituma agira umutima usobanukiwe n'ubwiza ndetse n'ubushobozi by'Imana kiri muto. Igitekerezo cy'ibikorwa by'abantu b'ibihangange bakoze muri iyo misozi avukamo bibimbarutse y'imitekerereze y'ubutwara kiri umusore. Buri munsi yakundaga kwicara iruhande rwa nyirakuru wari inyangamugayo akamubwira ibitekerezo by'abakera muri Bibiliya nawe yabwiwe atyo n'ibyo yize mu nyigisho z'itorero. Yabaga afite amatsiko cyane mu gihe yumvaga ibyo bitekerezo by'abakurambere n'abahanuzi iby'abungeri barindaga imikumbi yabo ku misozi ya Palestine aho babonekewe n'abamarayika bakababwira iby'umwana wavukiye i Betelehemu n'iby'umuntu w'i Karuvari nk'uko byabaye kuri Luteri se wa Zwingli yifuzaga ko yiga akiri muto bituma mukura mu kibaya aho yavukiye hakiri kare ubwenge bwe bwagwiraga vuba vuba ku buryo bibazaga aho bazabona abarimu babishoboye bo kumwigisha Amaze kugira imyaka 13 yagiye i Berne umudugudu wari ufite amashuri y'ingenzi mu Busuwisi aho ahahurira n'akaga gakomeye katumye ibyiringiro bari bamufitemo biyoyoka abapadiri bakoze uko bashoboye kose kugira ngo bamushyire mu kigo cyabo abadominikani n'abafarasisiko barwaniraga gukundwa n'abaturage bakabishakisha gutaka kiliziya zabo no kugira gahunda mu itorero zifite ubushyuhe no kwitegereza amashusho y'abatagatifu n'abakomeye amanitswe hirya no hino Abadominikani b'i Berne babona muri uwo musore impano zitangaje zajyaga kubazanira inyungu nyinshi n'icyubahiro. Kuba umusore w'intarumikwa, kugira impano kamere y'ubuhanzi n'ubwanditsi no gukunda muzika byajyaga kubafasha cyane kubakururira abantu mu itorero kandi bikabongerera inyungu bari bagamije. Bagerageza gukoresha ubucakura n'ibinyoma kugira ngo bikundishe kuri Zwingli bitume abemerera kwinjira mu kigo cyabo. Mu gihe Luteri yari umunyeshuri yasaga n'ufungiye ahantu mu bwigunge yajyaga kuzimira burundu iyo uburinzi bw'Imana butahagoboka ngo hasohoke. Amaze kuhasohoka Luteri ntiyagombaga kongera kugwa mu kaga nk'ako. Umubyeyi wa Zwingli kubw'amahirwe yaje kumenya umugambi w'abo bapadiri. Ntiyashimishwaga no kuba umwana we yashyirwa mu buzima bw'abantu b'abanebwe b'imburamukoro nk'abo. Niko kubona ko ahazaza he hari mu kaga maze amutegeka kugaruka imuhira atazuyaje. Uwo musore Zwingli ahera ko yumvira ababyeyi ariko nanone ntiyashimishwa no kuguma muri ubwo buzima bwo mu giturage niko kongera gusubira mu mashuri ahindura ikigo ajya ahandi hitwa Gibal aho niho Zwingli yumviye bwa mbere inkuru y'agakiza kubwo buntu bw'Imana ishuri rya Wittenberg ryigishaga indimi za kera zirimo ikigiriki n'igiheburayo zatumaga banasomerwa ibyanditswe byera byatumye barushaho kubona umucyo w'Imana mu bitekerezo by'abanyeshuri mu gihe bigaga ibyo byigisho Zwingli aza kuvuga ko ibyo bimuhesheje kumenya ukuri mu bya kera gufite agaciro karuta cyane inyigisho zo mu ishuri na filozofiya. Uko kuri kwari ugusobanukirwa urupfu rwa Kristo ko ari rwo rwonyine rudukiza icyaha. Ayo magambo yabereye Zwingli nk'imirasire y'izuba mu gitondo cy'umuseke. Zwingli ntiyatinze guhamagarwa i Bâle kugira ngo atangire umurimo. Atangirira muri paruwasi ya Alpestre itari kure y'ikirorero avukamo. Amaze kwerezwa ubupadiri
yirundurira mu bushakashatsi bwo kumenya neza ukuri mvajuru, kuko yarazi iby'umugorozi mugenzi we yari yarababajije ati: umuntu ushinzwe umukumbi w'intama za Kristo agomba kumenya ibintu bingana bite? Uko yarushagaho kwiga ibyanditswe byera, niko yarushagaho kubona ibinyuranyije n'ukuri mu buyobe bw'Abaromani. Ku giti cye yiyegurira kwiga Bibiliya nk'ijambo ry'Imana rihagije kuba urugero rudahindagurika mu mibereho y'Umukristo. Yemera ko ubwaryo ryisobanura. Ntiyigera agerageza gusobanura ibyanditswe byera kugira ngo ashyigikire igitekerezo cyangwa ihame runaka ryatekerejwe, ahubwo yabonaga ko ari inshingano yo kuryiga ataziguye. Yageragezaga kwifashisha ibishoboka byose kugira ngo agere ku bumenyi bwuzuye bw'ijambo ry'Imana, agasaba ubufasha bw'Umwuka Wera, maze avuga ko ari we ugaruramo ubuyanja abamushakana umutima wose kandi basenga. Zwingli yagize ati: ibyanditswe byera bikomoka ku Mana, ntibikomoka ku bantu. Imana niyo imurikira ubwenge bw'abantu, bigatuma basobanukirwa ko ibyanditswe byose ari we soko yabyo. Ijambo ry'Imana ntirihinyuka, ni umucyo, ririgisha, ririsobanura ubwaryo, rihumuriza ubugingo kubw'agakiza n'ubuntu, rikamwunga n'Imana, rigira umuntu uworoheje ku buryo yiyibagirwa kumva ariho kubw'Imana gusa. Zwingli yari yaramaze gucengerwamo n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Yavuze ibyamubayeho muri icyo gihe, aza kubyandika nyuma agira ati: iyo natangiraga kwiga ibyanditswe byera, filozofiya n'iby'iyobokamana ntibyaburaga kunyemeza ibihabanye. Nyuma nkagera ubwo niyemeza nti: Bibiliya byose nkwiriye kubishyira ku ruhande, maze nkita ku bushake bw'Imana gusa nsanga muri Bibiliya. Nuko ngasaba Imana ngo imurikire, ibyanditswe byera bigatangira kunsobanukira mu buryo bworoshye. Inyigisho za Zwingli ntiyari yarazikomoye kuri Luteri, zari inkomoko ya Kristo ubwe. Uwo mugorozi w'Umusuwisi yagize ati: niba Luteri yigisha Kristo, arakora icyo nkora. Yashoboye kuzanira Kristo abantu benshi kundusha, biragahora bityo. Ariko nta rindi zina nzitirirwa uretse rya Kristo, kuko mubereye ingabo akambera umugabo. Ntacyo nigeze mbwirwa na Luteri cyangwa nanjye ngo ngire icyo mubwira. Nyamara se ni ukubera iki? Ni ukugira ngo Umwuka w'Imana abere bose gihamya ko amurikira bose mu buryo bumwe. Ntitwigeze duhura cyangwa ngo twandikirane nk'abantu bahujwe n'amahame y'inyigisho za Yesu Kristo. Mu mwaka w'1516 Zwingli aza kurarikirwa kubwiriza mu kigo cy'abapadiri Einsiedeln. Yari agiye kwirebera ubwe ugusaya mu bibi kw'Abanyaroma abegereye, kandi yagombaga kugira icyo akora nk'umugorozi kikazagera mu misozi miremire. Mu bintu by'ikubitiro byakururaga amaso y'abantu ni ishusho ya Bikira Mariya, bemeraga ko yahawe ububasha bwo gukora ibitangaza. Ku muryango w'ikigo hasomwaga iyi nyandiko ngo: ahangaha hashobora gutangirwa imbabazi z'ibyaha byawe byose. Ibihe byose by'umwaka abantu benshi bafataga urugendo baje kwa Bikira Mariya, ariko cyane cyane mu gihe cyo kwibuka umunsi mukuru wo guhangwa kwacyo buri mwaka, nibwo hazaga abantu benshi cyane bavuye imihanda yose y'Ubusuwisi n'Ubufaransa n'Ubudage. Zwingli abibonye atyo agira agahinda cyane, yiyemeza kwigisha abo bantu bigize imbata z'imihango ngo ababwire iby'umudendezo bahabwa n'ubutumwa bwiza. Abakuru b'itorero ntibari bayobowe iby'umurimo wa Zwingli, ariko barategereza mbere yo kugira icyo bakora. Mu gihe bibwiraga ko bashobora kumwigarurira bakoresheje akarimi keza gusa, nibwo icyo gihe ukuri kwarimo gucengera mu mitima y'abantu. Imirimo yakozwe na Zwingli iyi Einsiedeln yamuteguriye gukora mu murimo urushijeho kuba munini yagombaga kwinjiramo bidatinze. Amaze imyaka itatu muri icyo kigo cy'abapadiri, yaje guhamagarwa i Zurich kugira ngo abwirize muri katedrali, kiliziya nini cyane yaho. Niwo wari umudugudu mukuru w'ubufatanye bw'Ubusuwisi, kandi byajyaga kuvaho byagombaga kugera mu turere twa kure hose. Ariko abanyamadini bari bararikiwe kuza i Zurich bashakaga kubaburira iby'inyigisho nshya zose, ibyo bibibanze ryo kumwigisha inshingano ze. Baramubwira bati: uzakora ibishoboka byose kugira ngo umugabane w'icyigisho wigishijwe ugire umusaruro winjiza, kandi ntukagire icyo usubiza inyuma. Uzashishikariza abizera bose, ari ababwiriza kuri aritari cyangwa bari mu nzego zindi z'imirimo, kwitabira gutanga ibyo basabwa n'icyacumi, kandi ko amaturo batanga yerekana ko bakunda itorero. Uzite cyane ku kongera inyungu zituruka ku barwayi, ibitambo n'ibindi byose muri rusange bigendanye n'igikorwa cyo gukunda itorero. Ku wundi mugabane bongeraho bati: ku byerekeye inshingano yo kweza abagabura bikorerwa mu iteraniro ry'umukumbi w'Imana, nabyo ni inshingano y'umupadiri. Icyakora umupadiri ashobora gusaba umuhagararira agakora izo nshingano zose, cyane cyane kubwiriza. Kweza bikorerwa abantu batoranijwe babikwiye nyuma yo kugenzura imibereho yabo myiza bagaragaje. Ntibikwiye gukorerwa abarobanuwe ku butoni cyangwa abari bo bose. Zwingli ategera amatwi ayo mabwiriza yitonze. Amaze kuvuga ijambo ryo gushima kubwo gutoranywa kwe, nibwo avuze icyo watekereza gukora ati:
imibereho ya Yesu yabayeho igihe kirekire yahishwa abantu. Nizo mpamvu nzabwiriza cyane ubutumwa bwa Matayo igice ku gice nkurikiza uko Umwuka Wera abinsobanuriye. Nzakura ibyo mvuga mu byanditswe gusa, ngira igihe cyo kubitekerezaho kugira ngo nshakashake ubwenge mbiheshejwe no gusenga buri gihe. Ni mu cyubahiro cy'Imana no gusingizwa k'umwana wayo w'ikinege ariwe tuboneramo agakiza, no mu nyigisho zo kwizera nyakuri niho nzerekeza inyigisho z'umurimo wanjye. Bamwe muri abo bayobozi b'itorero ntibemeranijwe nawe uwo mugambi, ndetse bagerageza kuwo umutesha, ariko Zwingire ntiyatezuka. Ababwira ko atazanye uburyo bushya, ahubwo ko agaruye uburyo bwahozeho bukoreshwa n'itorero mu bihe byari bikiri byiza. Icyo yari yitayeho ni ubutumwa yigishaga, kandi abantu bazaga ari benshi kumva ibibwirizwa bye. Mu bamutegaga amatwi harimo abantu benshi bari batakigaragara mu bihe byo gusenga. Umurimo w'ibwirizabutumwa awutangiza gufungura isezerano rishya, aho yasomye kandi asobanura imibereho, ibitangaza, ibyigisho n'urupfu bya Kristo. Ingingo z'ingenzi zari mu nyigisho ze, haba iz'irici cyangwa iyeinsiye derne, zavugaga ko ijambo ry'Imana ari ryo muyobozi udahinduka, kandi ko urupfu rwa Kristo ari rwo gitambo gusa gihagije. Yagize ati, kuri Kristo gusa niho nifuza kubayobora. Isoko y'agakiza iboneka muri we gusa. Abantu bo mu nzego zose barahururaga baje kumva uwo mubwiriza mushya, uhereye ku bategetsi, abanyabwenge, kugeza ku bahinzi n'abaturage bose. Bose bamutegeraga amatwi bamufitiye inyota cyane. Ntabwo yavugaga iby'agakiza gatangirwa ubuntu gusa, ahubwo yamaganaga nta mbebya amakosa yakorwaga muri icyo gihe. Abantu benshi basohokaga muri katedrali bahimbaza Imana bagira bati, ni ukuri uyu ni umubwiriza w'ukuri. Azatubera Mose maze atuvane mu mwijima wa Egiputa. Nyamara nubwo umurimo we wakiranywe ubwuzu kuva mu itangira, nyuma y'igihe runaka haje kuboneka abatamushyigikiye. Abapadiri bajya umugambi wo kumuhagarika no kwamagana inyigisho ze. Bamwe bamuhaga urw'amenyo, abandi bakamutoteza bamutuka. Ariko Zwingire yakomezaga kubyihanganira nk'umukristo agira ati, niba ari inyungu kuzanira Yesu abagome, birakwiye kugira ibintu byinshi bititabwaho. Muri icyo gihe undi mukozi yaje kuza guteza imbere umurimo w'ubugorozi. Uwitwaga Rusiyani yoherezwa izurici afite inyandiko zimwe za Ruteri, yoherejwe n'inshuti ye yari ituye Ibare. Iyo nshuti ya Ruteri yitwaga Rena. Yari yarasobanukiwe ko umurimo w'ibwiririsha butumwa ibitabo ari uburyo bwiza bw'ingenzi bwo kwamamaza inkuru nziza ya Kristo. Yandikiye Zwingire ati, niba uwo Rusiyani mubona ko afite gushishoza n'ubushobozi, niba bimeze bityo, nagenda kwirakwiza inyandiko za Ruteri hose, umujyi ku wundi, ikirorero ku kindi, ndetse n'inzu ku yindi mu batuye Ubusuwisi, kandi cyane cyane yerekana isengesho ry'Umukiza ryandikiwe abafite ubushake bwo kuvuga ubutumwa bwiza. Uko azarushaho kumenyekana, niko azarushaho kugira abaguzi. Nguko uko imiryango myinshi yashoboye kubona umucyo winjira mu macumbi yabo. Mu gihe Imana itegura gukuraho iminyururu y'ubujiji n'imigenzo ya gipagani, nibwo Satani akoresha imbaraga ze zose kugira ngo arundurire abantu mu mwijima kandi akaze cyane ingoyi z'ibyuma. Uko abantu bahagurukiraga kwigisha impande zose iby'imbabazi no gutsindishirizwa kubwo kwizera amaraso ya Kristo, Roma yakoreshaga imbaraga zayo mu gufungura isoko ry'indulgensia mu bakristo bose, imbabazi ziguranwa amafaranga. Buri cyaha cyose cyari gifite igiciro cyacyo, kandi uburenganzira bwo gukora icyaha icyo ari cyo cyose bwari buhari. Icyitabwagaho ni ukuzuza isanduku y'itorero amafaranga. Nguko uko imigenzereze ibiri itandukanye yavutse mu bantu. Bamwe batanga imbabazi kubw'amafaranga, abandi berekeza guhabwa imbabazi ku bwa Kristo. Roma zibukira icyaha igihe umudendezo kugira ngo kibe isoko yo kwinjiza ubutunzi, naho abagorozi baciraho iteka icyaha, kandi berekana ko Kristo ari we ukuraho ibyaha, akaba n'umukiza w'abantu. Mu gihugu cy'Ubudage, icuruzwa ry'indulgensia ryari ryareguriwe abapadiri b'abadominikani bayobowe n'intagondwa Tetzer. Mu gihugu cy'Ubusuwisi, ubwo bucuruzi bwahariwe abafransisiko bayobowe na Samusoni wari umupadiri w'umutaliyani. Samusoni yashimirwaga umurimo ukomeye yakoreye itorero, kuko yagurishije amafaranga menshi mu Budage no mu Busuwisi kugira ngo agwize umutungo wa papa. Agenda Ubusuwisi bwose akoranya abantu benshi, abakene muri bo abacuza udushahara twabo tw'intica ntikize, naho abakire bakuramo ibifaranga bitagira ingano. Ariko igikorwa cy'ubugorozi cyagendaga gikendera mu bitekerezo by'abantu, nicyo cyatumye ubujura nk'ubwo butagira ikibukoma mu nkokora. Zwingire yari akiri Einsiye derne mu gihe Samusoni yari atarinjira mu Busuwisi, ahubwo yaragejeje ibicuruzwa bye mu midugudu yari hafi aho. Umugorozi amaze kubimenya, ahera ko yigishanya umwete inyigisho zirwanya iby'indulgensi. Abo bantu bombi ntibigeze bahura. Maze inyigisho za Zwingire zimaze kwakirwa rwose n'abantu, Samusoni abona ko atsinzwe akuramo ake karenge.
Zwingli ubwo yari izirici yabwirije n'umwete mwinshi yamagana ubucuruzi bw'imbabazi z'ibyaha. Mu gihe Samson yari ageze hafi yo kwinjira, yahuye n'intumwa yoherejwe n'Imana imubuza kwinjira mu mudugudu. Ariko yaje gushobora kwinjira mu bundi buryo bw'ubwenge. Nubwo yashoboye kwinjira atyo, nta ndurugensiya n'imwe yashoboye kugurishiriza mu Busuwisi. Imbaraga y'inyigisho z'ubugorozi yagombaga kurushaho gukaza umurego kuva igihe icyorezo cyahitanaga abantu gitereye mu 1519. Abantu bitegereje urupfu rubugarije, nibwo benshi banenze akamaro k'indurugensiya bari baraguze, bituma bashaka ahubwo kwizera gufite ishingiro ry'ukuri. Zwingli nawe yafashwe n'iyo ndwara y'icyorezo ubwo yari ari Busuwisi, abantu bacika intege bibwira ko atazakira. Inkuru z'impuha zarakwiye zivuga ko yaba yarapfuye. Muri icyo gihe cy'ikigeragezo, ntabwo ibyiringiro bye n'ubutwari byacogoye. Yahanze amaso ye umusaraba w'i Karuvari, afite kwizera ko igitambo cya Kristo gihagije kutwezaho ibyaha. Ubwo yari amaze kuva mu minwa y'urupfu, nibwo yarushijeho kugira imbaraga zo kubwiriza ubutumwa bwiza kurusha mbere, kandi amagambo ye agira akamaro gatangaje. Abakristo bakiriye umushumba wabo bakunda bamwakirana umunezero mwinshi kuko yasaga n'uzutse. Abamwumvaga, cyane cyane babandi barwanije abarwayi no gushyingura abapfuye, barushijeho gukunda kumva ubutumwa bwiza kuruta mbere. Zwingli yari amaze gusobanukirwa n'ukuri k'ubutumwa bwiza kandi amaze kwibonera imbaraga zabwo zikiza. Ageze ku nyigisho ivuga ibyo kugwa k'umuntu n'iby'inama y'agakiza, ayibandaho cyane agira ati: abantu bose bapfa ku bwa Adamu, kandi nta muntu n'umwe ushobora gutanga kubaho uretse Kristo wenyine, we muntu by'ukuri kandi akaba n'Imana. Ni we utanga agakiza kazahoraho iteka. N'Imana ihoraho yitanze ku bwacu. Urukundo rwe ruhoraho iteka ryose, agakiza ke n'ak'iteka ryose, kanyura imitima y'abakunda gukiranuka n'ubutabera mvajuru bemera icyo gitambo kubwo kwizera. Nyamara yigisha ko ubuntu bw'Imana butemerera umuntu gukomeza kwikorera ibyaha. Ati: aho umuntu yizereye Imana niho ibiri, kandi aho Imana iri haba n'urukundo ruduhatira gukora imirimo myiza. Ibibwirizwa bya Zwingli byari bishimishije abantu ku buryo katedrali yari isigaye itagishobora kwakira abaje kubyumva bose. Zwingli yahishuriraga abantu ukuri buhoro buhoro akurikije uko yabonaga bashobora kukwakira. Yitonderaga cyane kuba yababwira ibintu byabaca intege bikaba byabateramo ibindi bitekerezo. Yageragezaga bwa mbere gushyikiriza imitima yabo inyigisho za Kristo ngo urukundo rwe rubanze rwinjire mu bitekerezo byabo, kandi akabereka urugero rwiza Kristo yasize, bityo uko barushaho kwakira amahame y'ubutumwa bwiza, imyizerere yabo n'imigenzo bya gipagani bagendaga babicikaho. Ubugorozi bwajyaga mbere intambwe ku ntambwe izirici, nyamara abanzi babwo bari bafite agahinda kandi bategura ibyo kuburwanya. Umwaka umwe mbere y'icyo gihe, umupadiri w'i Wittenberg yari yaravugiye i Worms imbere ya Papa n'umwami w'abami ati: oya, byari bigiye kuba indi nshuro avuga atyo noneho abivugira izirici kugira ngo yerekane ko ibyo yanze by'ubwibone bwa Papa agikomeje kubyanga. Zwingli yatewe inshuro nyinshi. Ibihe byinshi imirambo y'abantu bishwe kubera kuyoboka ubutumwa bwiza yarushagaho kwiyongera mu bigo by'abagatulika. Ibyo ntibyabanyura, bakomeza guhiga umubwiriza bitaga uw'ubuyobe ngo acecekeshwe. Ku bw'izo mpamvu, umwepiskopi Constance yohereza intumwa inshuro eshatu zihagarariye abaturage mu nama y'izirici kujya kurega Zwingli icyaha cyo kwigisha abantu binyuranije n'itegeko ry'itorero, bikaba biteza amahoro make n'imvururu mu bantu. Umwepiskopi Constance yongeraho ko ubutegetsi bw'itorero bwasuzuguwe, abantu bakaba basigaye bitegeka. Zwingli asubiza yiregura avuga ko yigishije ubutumwa bwiza izirici imyaka ine. Ati: icyo gihe umudugudu wa Zirici wari utuje rwose kandi wubaha amategeko kurusha indi midugudu yose y'abahervensiyene, kandi abaturage bose bishimiraga ubutumwa bwiza bigishijwe. Izo ntumwa zihagarariye abaturage zasabye abajyanama kuguma mu itorero kuko abarivamo nta gakiza bafite. Zwingli arabasubiza ati: icyo kirego ntigikwiriye kudutangaza. Ishingiro ry'itorero ni Kristo, we gitare. Kristo wahaye Petero izina kuko yamwemeraga n'umutima wose. Umuntu uwo ari we wese wo mu mahanga yose wizera Kristo n'umutima we wose azakizwa. Utamwizera ni we uri hanze y'itorero, akaba adashobora kubona agakiza. Nyuma y'icyo kiganiro, umwe muri za ntumwa arahindukira yemera kwifatanya n'abizera ubugorozi. Icyo gihe inama ntiyemera guhana Zwingli, ahubwo itegura ikindi gihe. Umugorozi amaze kumenya ko hari igico kimugambanira, arataka ati: ndabatinya nk'uko inkombe z'uruzi zitinya umuvumba w'amazi. Imigambi mibisha y'abo banyadini iza guhindukamo gushyigikira umurimo nyamara bashakaga gusenya.
ubutumwa bwiza bukomeza kwamamazwa mu Budage nubwo abayoboke b'ubugorozi bari baraciwe intege n'urupfu rwa Ruteri bongera kugarura ubuyanja babonye amajyambere y'ubutumwa bwiza mu Busuwisi. Uko ubugorozi bwarushagaho gushimangirwa mu mudugudu w'Izirich bweraga imbuto zagaragazwaga no kugabanuka kw'ingeso mbi z'ubuhehesi no kugaruka k'umutekano mu bantu. Zwingire yaranditse ati: "Dore amahoro ni mu mudugudu wacu. Nta ntonganya zikiharangwa, nta buryarya, nta nzangano cyangwa urugomo. Ahandi uwo mubano mwiza wakomoka ni he? Niba utavuye kuri Kristo no kwizera kwacu kuduhesha amahoro n'ubutungane mu mitima." Abayoboke ba Papa babonye uko ubugorozi burushaho gucengera mu bantu buri munsi, bituma bongera imbaraga zidasanzwe zo kubusenya. Babonye uko akarengane bagiriye abantu katashoboye guhagarika imirimo y'ubugorozi mu Budage, biyemeza kurwanya umugorozi Zwingire bakoresheje intwaro yitwaje. Biyemeza kumwoherereza intumwa zijyanywe no kwifatanya nawe, maze ubwo bazaba bafite ibye byose, biringira ko bazamutsinda kuko izo ntumwa zizamufasha kwihitiramo ahantu impaka zigomba kubera n'abazaba bacamanza. Bibwiraga ko baramutse bashoboye gushyikira Zwingire rimwe gusa, bamufata ntashobore kongera kubacika. Bityo yamara gucecekeshwa, ibyo yakoze byose bikazagenda bicwekera. Ako kagambane bagerageje kugakorera mu ibanga rikomeye. Nibwo bahisemo ahitwa Ibade ko habera inama, ariko Zwingire ntiyahahinguka. Abajyanama b'Izirichi barebaga kure imigambi y'ubupapa, maze bateganya kubaka inkingi zo gutwikira abayoboke b'ubutumwa bwiza. Bihanangiriza abayobozi abizera kutishyira muri ako kaga. Zwingire yari yiteguye gusubiza icyo azabazwa cyose n'intumwa zoherejwe na Papa, ariko ibyo kujya Ibade ahantu hamenekeye amaraso menshi y'inzirakarengane yabonaga ari ukwigerezaho. Abitwa Oekolampade na Hala batoranirizwa guhagararira abagorozi, naho umugabo w'ikirangirire mu buhanga Dr. Eck ashyigikiwe n'ishyirahamwe ry'abandi ba dokteri n'iry'abayobozi b'itorero atoranirizwa guhagararira Papa. Nubwo Zwingire atari ahari mu nama, ibye ntibyabuze kubatera inkeke. Intumwa z'i Roma zari zatoranije abanditsi bane bagombaga gutanga inyandiko mvugo y'icyo kiganiro mpaka, kandi byari bibujijwe ku bandi bose kugira icyo bandika kuko uwajyaga kubikora yari kwicwa. Nubwo byari bibujijwe bityo, Zwingire yagezwagaho uko byagenze Ibade buri munsi. Umunyeshuri wari muri icyo kiganiro mpaka yafataga ingingo zose z'ingenzi zaganiriwe buri munsi. Abandi banyeshuri biyemeza kumushyira izo ngingo Izirich n'inzandiko zose yandikirwaga buri munsi na Oekolampide. Zwingire agasubiza atanga inama n'ibitekerezo. Inzandiko ze yazandikaga nijoro, maze mu gitondo ba banyeshuri bakazisubirana Ibade zirimo igisubizo cye. Kugira ngo batambuke ku barinzi babaga barindiye ku miryango y'umudugudu, izo ntumwa zikoreraga ibitebo by'inkoko maze bakabareka bakinjira nta nkomyi. Ubwo buryo nibwo bwashoboje Zwingire guhangana n'abamurwanyaga b'inyaryenge n'ubugome bukabije. Oswald Mekonius yaranditse ati: "Zwingire yakoze cyane amajoro yandika ibitekerezo. Inama yoherezaga Ibade byagize akamaro cyane mu mpaka kuruta yajya kuba ahanganye imbona nkubone n'abanzi be." Abagatolika b'i Roma bo biririmbiraga indirimbo zo gutsinda. Bari baje Ibade bambaye imyambaro ya gikungu cyane kandi ifite imishumi y'utubuyenge tw'amabuye y'agaciro. Babagaho mu buryo bwa gikire cyane, ameza yabo yabaga yuzuyeho ibyo kurya bihenda n'inzoga zikomeye. Inshingano zabo nk'abayobozi barazoroshyaga, maze bagahugira mu kwinezeza. Abagorozi barebwaga na rubanda nk'aho byibura bo bagerageza kwitwara neza kuruta abo bayobozi bameze nk'abasabirizi, maze amafunguro yoroheje abagorozi bafunguraga yatumaga badatinda ku meza, bikaba byari binyuranye cyane n'iby'abayobozi. Umushyitsi we Oekolampade aboneraho kumugenzura ibyo akorera mu cyumba cye, asanga ari umuntu uhora afite ibyo yiga kandi asenga, maze aravuga ati: "Dukwiriye kwemera ko ari umuntu w'intungane mu bugorozi." Mu gihe cy'inama, Eck ajya guhagarara ku ruhimbi rutatswe cyane bya gikungu, naho umuntu wari woroheje Oekolampade yambaye imyambaro y'igikene cyane ahangana n'icyo gihangange ahagaze ku kameza k'urubaho kabajwe nabi nta suku. Maze Dr. Eck avugana ijwi ry'ubwirasi no kwiyemera. Umwete we wari uwo gushaka gutangarirwa kuko wahagarariraga kurengera imyizere yabo yahembwaga amafaranga menshi. Iyo yaburaga ingingo avuga, yifashishaga n'ibitutsi akageza n'ubwo yihandagaza akarahira. Oekolampide yari umuntu woroheje, uvuga make kandi utinya amakimbirane. Yatangiye avuga amagambo yo guhakana ati: "Nta kindi nzi cyerekeranye n'amategeko tugenderaho uretse ijambo ry'Imana." Nubwo yari afite kwiyoroshya n'ikinyabupfura, yagaragaweho kugira impano zitangaje n'ubutwari. Mu gihe Dr. Eck ukurikije akamenyero ke yishingikirije ku butegetsi n'imihango y'itorero, naho umugorozi yibanda ku byanditswe byera, Oekolampide arasubiza ati:
Ikigira agaciro mu gihugu cy'Ubusuwisi no kubahiriza itegeko nshinga nyuma yo kwemezwa. Naho ku byerekeye kwizera, itegeko nshinga nta rindi ni Bibiliya. Guhabana kw'ibitekerezo byabo bombi ntibyabuze kugira ingaruka. Gutekereza ku bwenge kwagaragazwaga n'umugorozi mu buryo bworoheje kandi bunyuza amatwi byacengeraga mu bitekerezo by'abantu bikabatera kwanga imvugo y'ubwibone no kwishongora bya Dr. Eck. Impaka zimara iminsi 18 zimaze kurangira Abanyaroma birata ko aribo batsinze. Abagize inama benshi bari Abanyaroma maze bavuga ko abagorozi batsinzwe kandi ko abakurikira Zwingli bose baciwe mu itorero ry'isi yose. Ariko imyanzuro yavuye muri ya nama yerekanye uwatsinze n'uwatsinzwe uwo ari we. Iyo ntambara yatumye ingaruka y'izo mpaka iba nziza mu guteza imbere ubutumwa bwiza, kandi nyuma yaho gato imidugudu y'ingenzi ya Berne na Bale yemeye kugendera ku